n'umuhungu wanjye niwe mutoza mbiri imbere ndetse n'umurenge w'abagize umwuga tugarutse mu isomo ry'imirire imbere. Uyu munsi tugiye kuvuga ku bijyanye no guhumeka. Ok, ariko mbere na mbere ushishikariza kubanza wareba video z'ubushize kugira ngo uze kuyihuza n'iyi ngiyi, kuko niba utarumvishe rya mbere ushobora kumva iryo hagati ariko ibindi ukabikora nabi. Ushishikariza kubanza wahera ku gice cya mbere. Ikindi kandi nkwibutsa gukanda subscribe ndetse no gukanda share kugira ngo ukabisangiza abandi kugira ngo babibone, hanyuma kandi ukanakanda like kuri page yanjye ukajya unibuka no kuhasura. Ok, uyu munsi tugiye kubijyanye no guhumeka nk'uko umaze kubivuga. Ariko hari umwitozo nshaka kubanza wakora mbere na mbere, nkwibutsa na cya kindi, imyitozo dukora ni imyitozo imeze nk'ubwana ku buryo umuntu mukuru akubonye uri kuyikora cyangwa se umuntu utazi ibyaha byo akubonye uri kuyikora ashobora no kuguseka. Ariko hindura imyumvire mbere na mbere niba ushaka kugira icyo ugeraho. Nkanjye ni kubyagiye byanyerekeye. Uyu mwitozo ugiye gukora ndakwinginze ku nyungu zawe, banza uhagarike video uwukore kugira ngo uze kwisuzuma uze utarumva ibindi iri buvuge nyuma yaho. Ujye kugenza uti byanga byakunda hari ikintu cyari ikintu kiri mu ntoki zawe ushobora kwihumuriza cyangwa se umwuka usanzwe cyangwa se iki icyo ari cyo cyose. Fata ikiganza cyawe kimwe ugishyire ku nda, hanyuma wihumurize intoki, wihumurize utuvuta tw'umuntu wishyize cyangwa se utureba mugenzi wawe uri hafi umubwira ati zanihumurize intoki zawe numve amavuta wisiga ukuntu ameze atazi ibyo ari byo ariko ya wihumurize. Hanyuma rero ntacyo nshaka kumbwira cyangwa byakunda hari ikintu kibaye, ese ikiganza cyawe kigiye imbere nka gutya? Njya ushobora kuba utabimenye ariko nizere ko nanone utagize ngo nk'uko bigiye kugenda n'ubigerageza bwa kabiri ongera ubigerageze hanyuma urebe uko bikugendekera. Abenshi ndabizi ko biranga kuko ndabizi ko nakantu kagora abantu benshi gutangira guhumeka kumubwira ngo ahumeke indi byimbe. Ariko nibyo ngiye kugufasha uyu munsi, igice cya kabiri cyo guhumeka kizaba kijyanye no kubihuza no kuririmba. Mugenzi wanjye ushaka kumenya kuririmba ibintu byiza biravuna, kurikiza amabwiriza umusaruro uzaboneka uzashimira nyuma. Aha bigenda bite rero kuririmba kudomeka turirimba nko kujya mu nda, sibyo? Mwuka ujya mu nda, ntabwo ngamije kubereka kuririmba uyu munsi ukuntu bigenda, nshaka kubereka ukuntu duhumeka gusa. Iyo udahumetse gutyo umwuka wawe uba muke, ijwi ryawe nta ngufu rigira, kuko umwuka ukuntu duhumeka nibyo bituma tugira ijwi rifite ingufu kandi riryoshye tukanarikontorora. Hanyuma rero umaze gukora uwo mwitozo nkwaye ndabizi ko biri kwanga, ariko noneho ngiye kukwereka uburyo bwa nyabwo kubikora. Icya mbere, hari ibintu ugomba kurebaho. Umubiri wawe ntagomba guhinduka, ugomba kuba ufite posteri nziza uhagaze neza. Ushobora kwibaza ngo abarimbyi mbona ko hari abona ma bagira ubuteye, bariya ntabwo baba bari kurwana n'ikibazo cyo gukontrola umwuka uri kurwana cy'aka kanya, bari kuba bari kuririmba kuba baramenye gukontrola. Ni nk'umuntu ushobora gucunga piano atarebaho, ariko wowe iyo utangira ugira ngo ni buri bireho bikanga wanaririmba ubwo abarundi kubane kwa 10 n'intoki ugafata inota leta byo kandi amaso ari kureba. Baba baramenyereye rero, baramenyereye gukoresha ibintu, gukoresha ibyo byose nawe uzamenyera. Ariko hanyuma rero maze kuvuga ku kijyanye na posteri, ntabwo wemeye kubikuye. Ubwo abenshi posteri bahita bafata iyo bari guhumeka bahita agira ngo biragoye, ndabizi biragoye, ndabizi ariko ihangane kuko kandi urabikora ndagufasha. Aha tugenze gutegura ngo duhumeke neza rero tugiye gukora icyo bita nko kwihumuriza. Twabirangije kwihumuriza byo bikunda gukora kenshi iyo
utazi ibyo ugiye gukora. Urabona ko biri gukora ariko wowe ushobora kunanira, hari nawe wahita byemera ariko ibyo ugomba kubitekerezaho neza n'ubuhe tugiye kwinjiza kwihagisha indi byimbe. Niba ufite agato karanabyimba nabyo nta kibazo, hanyuma ugiye tugira usohora umwuka inda isubira inyuma. Ubwo ugomba kwirinda ko ibitugu bizamuka, niryo tegeko rya mbere. Ubwo nuko ufite posteri nziza indi ikaba ari ibyimba, ikindi ukirinda ko mu gihe winjije umwuka uvuga umwuka ari vuba umuntu kubona gihe ubwo ibitugu bizamutse wakoze amajyabu wakoze amanuka karekare, icyo kirabujijwe. Ni ukwiza umwuka ukaba wihagishije ugasohora. Noneho rero kugira ngo umenyere, nagushikaza ko buri gitondo uzajya ukora imyitozo kugira ngo utazamuye ibitugu. Bigufasha gutangira gukontrola umwuka neza no kumenyereza ibice kugira ngo bitangire gukora neza bizafashijwe. Iryo rya somo ry'uyu munsi, ubutaha tuzahita tureba noneho iyo tumaze kwinjiza umwuka tubigenza dute. Ese ijwi ryacu rikora gute iyo twinjije umwuka mu nda? Icyo tuzarebaho. Bati niba maze kwinjiza umwuka mu nda, maze kwinjiza umwuka ninjya kuririmba, sinzahita nkusohora ngo nkora wibaho none ngo yatangiye kumva. Aaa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 
umva iryo a na a amajwi aratandukanye nitariko ni ry'uhumeka neza n'uri guhumeka nawe mu gihe aririmba ubutani ibyo tuzareho murakoze kunkurikirana n'umuhungu wanyu arimo nk'ibisanzwe kandi like ukande share ibintu birakwiye share so thank you kunkurikirana nawe ubutaha Imana iba umugisha murakoze cyane.